Yesu, asante, asante ku bw'uyu munsi w'umugisha uduhaye. Icyubahiro ni icyawe. Mbega umunsi mwiza! Ijambo ryawe rirambwira ngo umunsi wose muwishimiremo. Mbega umunsi w'ibyishimo! Mbega umunsi w'imbaraga! Asante Yesu mwiza. Papa, uyu munsi ngendane nawe, uyu munsi mbane nawe, uyu munsi ungire neza. Ubuntu bwawe n'imbaraga zawe n'urukundo byawe bibane nanjye. Haleluya! Yesu, ndi kumwe nawe ntacyo naba, ndi kumwe nawe ntacyo nabura. Uyu munsi ngendane nawe. Kugendana nawe Kristo mbizi neza ko ari ibanga rihambaye. Iryo banga ryuzure umutima wanjye. Kugendana nawe Kristo ndabizi mpinduka ndahangarwa. Yesu, uyu munsi ntagire ibimpangara kuko ndi kumwe nawe. Kugendana nawe ni ubutsinzi. Kristo mwiza, uyu munsi nuzure imbaraga z'ubutsinzi. Icyubahiro ni icyawe Kristo. Uyu munsi imbaraga zose zitsindwe zitari izawe ku buzima bwanjye, kuri bagenzi banjye, ku nshuti zanjye, ku babyeyi banjye, mu izina ryawe rikomeye. Uyu munsi uba umunsi w'ubwiza, uba umunsi w'icyubahiro, uba umunsi wo kubona ibyiza no kwakira ibyiza. Mbega umunsi mwiza! Mbega umunsi Imana impaye ngo nkwishimiremo! Mbega umunsi Imana yandemeye ntarabaho! Imana yari izi ko uyu munsi uzagera. Yesu, ndagushimiye. Zaburi 103 umurongo wa mbere. Mutima wanjye himbaza Uwiteka, mwa bindimo byose mwe muhimbaza izina rye ryera. Mutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Amen. Mutima wanjye himbaza Uwiteka, icyubahiro ni icy'Imana. Yesu Kristo, uyu munsi umutima wanjye uguhimbaze, ijwi ryanjye ryature kuri Umwami, amaboko yanjye akuzamurira icyubahiro, amavi yanjye agupfukamire, mutima wanjye n'ibindimo byose kuri uyu munsi biguhimbaze biti urera. Urera papa, urera wa Mana we, urera ushobora byose, urera uri umwami mwiza udahemuka, urera urumva, urera uravuga bikemera, wategeka bigakomera. Mutima wanjye Imana irera, mwa bindimo byose mwe muhimbaza Imana. Zaburi 103. Mutima wanjye himbaza Uwiteka, mwa bindimo byose mwe muhimbaza izina rye ryera. Mutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Yesu, uwo munsi undinde kwibagirwa ibyo wangiriye byose. Cya gihe byanze ukabikora, undinde kubyibagirwa. Cya gihe byacitse ukagira neza, undinde kubyibagirwa. Mutima wanjye himbaza Uwiteka, mwa bindimo byose mwe. Haleluya! Ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye. Icyubahiro cy'Imana. Asante Yesu, wagize byinshi, wakoze byinshi, umutima wanjye ntukabyibagirwe. Uyu munsi w'umunsi w'amashimwe, uba umunsi wo kuvuga za aleluya nyinshi, za amina nyinshi. Uyu munsi uba umunsi wo ngo: "Mana, Mana, urera, urera." Mutima wanjye, uyu munsi uhimbaza Imana. Mwabindimo byose mwe, Imana irera, irakiranuka kandi ishobora byose. Mutima wanjye, himbaza Uwiteka. Mwabindimo byose mwe, muhimbaza izina rye ryera. Mutima wanjye, himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Haleluya, haleluya! Mana, warakoze. Mana, wagize neza, kandi ijambo ryawe rirambwira ngo uko wari uri n'uyu munsi ni kuri, ni nako uzahora. Mutima wanjye, himbaza Imana ikiranuka, ririmbira Imana, shima Imana. O Yesu we, vugiriza impundu Imana. Mbega umunsi w'amashimwe! Imana ihimbazwe. Mutima wanjye, himbaza Imana. Imana y'amahoro nishimwe, Imana y'amahoro nihimbazwe, itanze umunsi mwiza, umunsi w'umugisha nk'uyu nguyu. Mbega ibihumeka byose bivuge ngo: "Imana irera, irakiranuka." Abari kwa muganga, nubwo urwaye, ariko vuga ngo: "Mfite Imana nyamana." Mukundwa, nubwo bimeze gutyo, ariko vuga ngo: "Mu ijuru hari Imana." Haleluya! Mukobwa, mama, papa, musore, vuga ngo: "Uyu munsi hari Imana y'amahoro, hari Imana y'ibyiza, hari Imana y'imigambi myiza." Imana ihimbazwe. Uyu munsi Imana iguhaye, Imana ihimbazwe. Nubwo bimeze gutya, umutima wanjye uhimbaza Imana. Mbega umunsi mwiza, umunsi wo guhimbaza Imana, wo kuvuga Imana, wo kuvuga ibyiza by'Imana, wo kunezererwa Imana, wo kuzamurira icyubahiro Imana. Imana y'abera ni ishimwe, Imana yacu nihimbazwe ibihe bidashira. Mana y'amahoro, uhimbazwe ibihe bidashira. Mu gushima Imana harimo ibanga, ndabizi. Mana y'amahoro, uhimbazwe ibihe bidashira. Mu gushima Imana harimo ubutsinzi, ndabwakiriye ku bw'uyu munsi. Imana y'amahoro nihimbazwe. Mu gushima Imana harimo ubwiza, ubwo bwiza ndabwakiriye muri iki gitondo. Mana we, mutima wanjye, shima Imana. Zaburi 103. Mwabindimo byose mwe, muhimbaza izina rye ryera. Izina ryawe rirera, Yesu. Uyu munsi umpaye, ndavuze ngo: "Urera, urera wa Mana, urashoboye wa Mana we." Nushimwe, Papa mwiza. Yesu, uyu munsi ndongeye ndavuze ngo uri Papa. Yesu, umunsi ndavuze ngo uri Umwami wanjye. Kirisito, uyu munsi ndavuze ngo ushobora byose. Yesu, umunsi ndavuze ngo ngufite ntacyo nabura. Yesu mwiza, uyu munsi ndavuze ngo ndi kumwe nawe, ndi umutsinzi, ndi umushobozi. Haleluya! Imana ihimbazwe. Papa, uyu munsi ni umunsi mwiza. Abatakuzi bakumenye, abatakuvugiriza impundu bavuze izo mpundu, urazikwiriye. Abafite gitari, mucurangira Imana. Haleluya, haleluya! O Yesu we, uri uwo gushimwa, uri uwo kuririmbwa. Muririmbira Uwiteka indirimbo nshya. Haleluya! Uri uwo kuririmbwa, uri uwo gushimwa. Icyo ngukundira, ntabwo wita ku majwi, wita ku mitima ikuzamura. Imana ni nziza, Imana ishobora byose. Icyubahiro ni icy'Imana. Mutima wanjye, himbaza Imana. Mwa bindimo byose mwe, muhimbaza izina rye ryera. Mutima wanjye, himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye. Zaburi 103. Imana y'abera nihimbazwe, nihimbazwe. Irera, irera, irera. Mana, erega ibyo utekereza ni iby'igiciro kuri njye, erega umubare wabyo ni mwinshi, nabibara biruta umusenyi ubwinshi. Iyo nkangutse turacyari kumwe. Amen. Yesu we, nanjye ndakangutse, mbara ibyo utekereza ku buzima bwanjye, nsanga ni byinshi, sinabibara, sinabibasha, ni byinshi. Asante Papa. Zaburi 139, 17. Mana, erega ibyo utekereza ni iby'igiciro kuri njye, erega umubare wabyo ni mwinshi, nabibara biruta umusenyi ubwinshi. Iyo nkangutse turacyari kumwe, turacyari kumwe Kirisito, turacyari kumwe Papa. Ndi uwawe, nawe uri uwanjye. Icyubahiro ni icyawe. Nkiri urusoro amaso yawe yarandebaga, mu gitabo cyawe handitswemo iminsi yanjye yose yategetswe itarabaho n'umwe. Yesu, n'uyu munsi wari warawanditse, n'uyu munsi ndakangutse, ndabyandika nabaga ngo n'uyu munsi Imana yari yarawanditse ngo nkwishimiremo. Icyubahiro ni icyawe. Mana we, n'uyu munsi burya wari warawanditse. Zaburi 139, umurongo wa 16. Nkiri urusoro amaso yawe yarandebaga, mu gitabo cyawe handitswemo iminsi yanjye yose yategetswe itarabaho n'umwe. N'uyu munsi burya si impanuka, Imana yari yarawunyandikiye. Imana ishimwe. Zaburi 139, umurongo wa 16. Nkiri urusoro amaso yawe yarandebaga, mu gitabo cyawe handitswemo iminsi yanjye yose yategetswe itarabaho n'umwe. Yesu, asante. N'uyu munsi si impanuka, mbimenye neza ko mu gitabo cyawe n'uyu munsi wari urimo. Si impanuka. Amina. Mutima wanjye wuzuye umunezero, n'uyu munsi warawanditse Papa. Haleluya! Mu gitabo cy'Imana hari handitswemo ko n'uyu munsi nzawugera. Imana ihimbazwe. Si impanuka kuba ngihumeka, Imana yari yarabivuze. Si impanuka ko mbyutse, Imana yarabivuze iranabyandika mu gitabo cyayo cyiza. Si impanuka, Imana ifite imigambi myiza. Nkiri urusoro amaso yawe yarandebaga, mu gitabo cyawe handitswemo iminsi yanjye yose yategetswe itarabaho n'umwe. Mana, erega ibyo utekereza ni iby'igiciro kuri njye, erega umubare wabyo ni mwinshi, nabibara biruta umusenyi ubwinshi. Iyo nkangutse turacyari kumwe. Zaburi 139, 16 kugeza kuri 19. O Yesu, Imana ikwiriye amashimwe. Sinzi aho uri, sinzi uko wabyutse, sinzi uko bimeze, ariko dufite Imana nzima ikwiriye amashimwe ibihe byose, ikwiriye kuvugirizwa impundu ibihe byose. Imana ihimbazwe. Dufite Imana nzima iduhaye uyu munsi. Dufite Imana nzima irema ibitangaza umunsi wose ukira. Dufite Imana nzima uyu munsi yawugenza neza. Dufite Imana nzima uyu munsi hari icyo yakuremera. Uyu munsi ndakwifuriza kwirirwana n'Imana no kugendana n'Imana no kumva ijwi ry'Imana. Yesu, uyu munsi ngendane nawe, nkumvire, kandi nyuma yo kumva nkora ibyo abumvishije. Uyu munsi ungire neza, Satani atsindwe ku buzima bwanjye uyu munsi wa none, no ku buzima bw'inshuti no ku buzima bw'umuryango wanjye, mu izina rya Yesu. Icyubahiro kibe icy'Imana, ugukomera kuba ukw'Imana. Imana ihimbazwe, Imana yubahwe, yubahwe, itinywe, yumvirwe. Ndavuga Imana nzima, Imana ishobora byose. Urera Mana, urashoboye, uri mwiza, ntugereranywa, uratangaje, imbaraga zawe ni nyinshi, ibyawe ntawabirondora, wuzuye urukundo n'impuhwe nyinshi, uri Imana ishobora byose. O Yesu, haleluya, asante. Imana yabanye na Daniyeli iri kumwe nanjye, ikabana na Yosefu iri kumwe nanjye. Imana ntihinduka. Icyubahiro kibe icy'Imana, bana ba Yesu. Imana y'imbaraga itugire neza, iduhane umugisha uyu munsi wa none. Uyu munsi uba umunsi w'ubwiza, ibihe byiza.